akavuga ngo nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azaza, kandi amaherezo azagaragara, kandi amaherezo azamanuka, ngo kandi nubwo bimeze gutyo uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba umwami Imana nambaye undi mubiri. Imana ishimwe, Imana yo kabyara. Burya reka nkubwire, uyu mubiri naho wabora. Bene data, inshuti z'umusaraba, ndabasuhuje aho muherereye hose. Amahoro y'Imana abane namwe. Muri aya masaha meza ndashima Imana ko yemeye kutumenyera ibihe bidukwiye, tukaba tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye. Muri aka kanya reka tubanze dusenge, twiragize Imana kugira ngo Imana izibane natwe. Mana Data wa twese wo mu ijuru, ndagushimye ndaguhimbaje kubw'uyu munsi mwiza waduhaye, umunsi mwiza w'umugisha, umunsi mwiza twakubonemo ibyiringiro. Ndagushimiye rero kuko waturinze kandi ukatugirira neza, izina ryawe rihimbazwe. Tukweretse uyu mwanya mwiza tugiye kuganira ku ijambo ryawe, turakwingize kugira ngo uzubane natwe, udushyigikire, uturwanirire, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze rero, uha umugisha abateze amatwi uyu mwanya kandi ubagirire neza. Reka rero uturwanire muri byose, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Rero mbahaye ikaze kuri uyu mwanya mwiza, umwanya Imana yashimye yuko tuza kuganira ku ijambo ry'Imana. Nukuri ni iby'igiciro, ni iby'umugisha kuba uyu munsi tugihumeka. Nyamara hari benshi baba bavuye muri uyu mubiri, nyamara hari benshi baba bageze ahacecekerwa, nyamara hari benshi baba bahuye n'intambara nyinshi zitandukanye. Ntabwo ari ku bushake bwabo cyangwa se kubwo kuba babipanze, ahubwo ni kubwo ubuzima bwabo ari uko Imana iba yabugennye. Rero dushimye Imana ko by'umwihariko ko Imana ikomeje kubana nanjye, nkaba ngira ngo dusangire ku ijambo ry'Imana ntatinze, kugira ngo twumve icyo Imana ishaka uyu munsi wa none. Wowe rero uneze amatwi uri mu bice bitandukanye by'isi, ndagira ngo nkubwire ngo mu ijuru haracyari ibyiringiro, mu ijuru haracyari Imana, mu ijuru haracyari umunezero. Kristo aracyakora uko yarari na n'ubu niko akiri, kandi nako azahora ibihe byose. Bene data, maze iminsi ndiho ndatekereza ku bintu byinshi binanije abagenzi, ku bintu byinshi biruhije abakozi b'Imana, ku bintu byinshi biruhije abantu muri rusange batuye kuri uyu mugabane w'isi. Mu by'ukuri ni ibintu naje kureba nsanga wenda nubwo hari ibintu byinshi birenze, ariko nafashemo ibintu nka bitatu ngira ngo tuganire cyangwa se tuzaganire muri iyi minsi. Muri ibyo bintu bitatu nararebye nsanga umubiri utumye abantu benshi batandukana cyangwa se batagirana ubusabane n'Imana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, naje kugenzura nsanga iyi si nayo dutuye nayo itumye ubushake bw'Imana budakorera mu mitima y'abantu. Ni ukuvuga ngo iyi si inanije abagenzi. Icya gatatu, naje gusanga Satani nawe ananije abantu batuye kuri iyi si. Imana yacu itugirire neza. Uyu munsi rero ntabwo ndi buvuge kuri ibyo bintu byombi uko ari bitatu, ahubwo ndagira ngo mpere ku kintu cyitwa umubiri. Bene data, mu by'ukuri umubiri nicyo gice nshaka kugira ngo banze duhereho. Tuzakivugaho umwanya utari mutoya, ariko uyu munsi ndagira ngo mvuge ku cyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Ese watekereza ukavuga ngo umubiri kubera iki awuvuze muri aka kanya? Ni ukuvuga ngo umubiri uko duhagaze, uko tugenda, ni ukuvuga ngo twambaye umubiri, tubamo, turawugendamo, turawugendana. Umubiri nyine ni umubiri, umwuka uri mu mubiri. Ubundi abashakashatsi cyangwa se abahanga mu bya anatomy bavuga yuko umubiri ugizwe n'amagufa, ukagirwa n'inyama cyangwa se na za miskile n'ibindi.
mu by'ukuri amagufa agize umubiri w'umuntu bavuze yuko ari amagufa ageze kuri 206. ni ukuvuga muri ayo magufa harimo ayo ku mutwe, ku maboko, ku gituza, poitrine n'ahandi no ku maguru. ni ukuvuga ngo amagufa yose agize umubiri w'umuntu barabaze abahanga basanga ni amagufa 206 bitewe n'amoko yayo n'ibice byayo. baza kugenzura basanga harimo za miskile zigeze kuri 639. izo miskile ni ukuvuga ngo nazo ziri mu moko yandi. ni ukuvuga ngo mu by'ukuri umubiri ugizwe n'ibintu byinshi, ugizwe na systeme zitandukanye, nk'uko bavuga ngo systeme nerve cyangwa se ibyerekeranye n'imitekerereze y'ubwonko, systeme respiratoire ibyerekeranye n'imihumekere, systeme wenda digestif byerekeranye n'igogorwa, ndetse na systeme nyinshi zitandukanye. Nuvuga ngo umubiri ugizwe n'ibintu byinshi bitandukanye. Uyu munsi wenda ntashaka kugira ngo nindeho bene data, kandi ufite composition. Donc composition y'umubiri harimo ibyo twakwita za oxygene, za zote, za calcium, amazi. Ugizwe n'ibintu byinshi bene data. kugira ngo umubiri ubeho rero haba hari ibintu byinshi biba byakoze combination kugira ngo umubiri ubashe gukora neza. ni ukuvuga ngo hari iminite y'umubiri, hari igihe biba ngombwa wenda tuvuge uzabicunge iyo ukomeretse ahantu hato, hari igihe umubiri wohereza ubudahangarwa kuri ka kantu, ukohereza abasirikare kugira ngo baze barwane na cya gisebe kugira ngo za mikorobi zitinjira. kubera ko iyo wakomeretse mikorobi zihita ziza mu buryo bwihuse cyane kugira ngo zangirize wa mubiri. noneho umubiri ugaproduiza abasirikare ako kanya bajya kurwana na za mikorobe zije kwangiriza umubiri. bisobanura rero ngo wa mubiri tubayemo, uyu mubiri isaha n'isaha urangirika, isaha n'isaha urarangira bitewe nuko wenda imbaraga zo kurwanya cyangwa se abasirikare bo kurwanya wa mubiri wenda zamaze gucika intege. ibyo ntabwo ari byo nshaka gutindaho mu buryo buri biologique, ariko ndagira ngo mvuge ku mubiri. umubiri uburyo unanije abana b'Imana, umubiri uburyo unanisha abantu batuye isi, umubiri uburyo ugoye nshuti yanjye kubamo. mu by'ukuri uyu munsi turakaraba, tukawusiga, tukawambika, yewe tukagenda tunezerewe, yewe tukagenda tuguwe neza. ariko umubiri iyo wamaze kuguhinduka, reka nkubwire ngo wibagirwa ko wambaye ikoti, wibagirwa ko wambaye inkweto, wibagirwa ko wisize amavuta meza. umubiri bene data nta formule y'umubiri nshuti yanjye. Mani tugiriye neza cyane. uyu mubiri bene data nabonye benshi bahuye n'uburibwe bw'umubiri, nabonye abantu batandukanye bananiwe uyu mubiri kuwihanganira. yewe umubiri, reka nkubwire, umubiri uratwongoza ukakujyana mu bintu bitari biteganijwe. uyu mubiri urakubwira ngo genda ukora iki, ukawumvira ukagenda ukagikora. uyu mubiri urakubwira ngo nyamuneka nunywa wenda ibiyobyabwenge uranezerwa, kuko systeme derive yamaze kukubwira yuko nta mahoro ufite, yamaze kukubwira ko imitekerereze yawe yanduye, ugahita ujya kunywa ibiyobyabwenge. uyu mubiri, za systeme, reka nkubwire bene data, uyu mubiri unanije benshi. ariko uyu munsi hari icyo nje kugira ngo ngutangarize bene data. uyu mubiri tubayemo kubera ukozwe n'amasysteme menshi, uyu munsi barakubwira ngo systeme digestif ikaza ikakongorera mu mutima, ikakubwira ngo mbese ko ushonje wari uri mu masengesho wagiye ukirira. reka nkubwire, ya masengesho wapangaga, bya bindi wiyirizaga ubusa, kubera ya systeme digestif yakubwiye ngo inzara irakwishe, genda ujye kurya, bigahereza ubwonko, bigahereza ibice bitandukanye, inzara koko ikakurya ikakugirira nabi, ugahita ufata bya bindi byiza bagomba gukora ukabihinduramo ibibi, ukica ya masezerano wari wapanze n'Imana yawe. uyu mubiri bene data, uyu mubiri uratuzengereje.
ariko nje kugira ngo nkubwire nubwo uyu mubiri tuzengereje hari Imana. Haleluya, hari Imana twiringiye nshuti yanjye. Uyu mubiri tubayemo ugizwe na za oxygene na za azote na za carbonate n'ibindi byinshi. Uyu mubiri nubwo tuwutuyemo, haleluya, hari uwanesheje uyu mubiri nshuti yanjye. Uwo niwe mugabo nje kukubwira. Hari uwanesheje uburibwe bw'umubiri. Nabonye abantu bari bananiwe, nabonye abantu bari barushye, ariko basigara bizeye Imana, basigara biringiye uwabahamagaye, basigara biringiye Kristo wenyine. Haleluya, ndagira ngo nkubwire mwene data, wowe unteze amatwi, uyu mubiri waratubihiye, uyu mubiri waradushaririye. Abarwayi ba kanseri, uyu mubiri wawuteje, nuvuga ngo Satani yawuteje indwara. Kanseri yarawatatse. Nabonye benshi bicwa na kanseri, nabonye abantu baboreye mu bitaro. Uyu mubiri bari barawusize, yewe bari bazi kwambara neza, bari bazi no kwisiga, bari bazi no kwitunga neza, ariko umubiri ubagezeho urabasharirira nshuti yanjye. Uburibwe bubagirira nabi. Nabonye bari bananiwe, nabonye bakoze impanuka mu bitaro, abo bose amaguru bayamanitse, nyamara ayo maguru bari bazi kuyambara y'inkweto. Yewe uyu mubiri warabashaririye, ariko haleluya, nje kukubwira ngo nyuma y'uburibwe bw'umubiri hari imbaraga z'uwarunesheje urupfu, hari imbaraga z'uwageze ikuzimu. Yarapfuye aramanuka, ajya ikuzimu arazamuka, haleluya, azukana imfunguzo z'abera. Uyu munsi ni muzima, Imana ishimwe cyane. Uyu mubiri bene data, uyu mubiri uraturya. Nabonye benshi bagowe umubiri. Ndi umwe mu bantu batanga ubuhamya, nkavuga yuko umubiri nabonye aho uryana. Narabibonye mwene data nshuti yanjye. Nabonye abantu bari bameze neza, bari abatagiri, bari abakire, bari bafite icyo twakwita ubugwizatunga, bari bafite icyubahiro, bari banezerewe, bakundwaga n'imiryango. Ariko umubiri umaze kubahinduka, umuryango urabajugunya, inshuti zibavaho, umubiri haleluya, umubiri wabagiriye nabi. Ariko uyu mubiri tubayemo, uyu munsi nkuzaniye amakuru ngo ntabwo ugomba kudutandukanya n'urukundo rwa Kristo, ntabwo ugomba kudutandukanya n'Imana. Uyu munsi ndagira ngo nkubwire, Yobu yabivuze neza mu gice cya 19 ageze ku murongo wa 14, aravuga ngo bene wacu barantaye, inshuti zaransize, ariko uyu mubiri, haleluya, reka nkubwire mwene data, uyu mubiri, Mana ishimwe cyane, uyu mubiri uyu mubiri uradushoka, uyu mubiri turababaza, uyu mubiri urabyuka uri muzima, byageze nimugoroba umubiri ukaguhiduka, urabyuka uri muzima, waba ugenda mu muhanda imodoka ikagusanga ikagukubita. Uyu mubiri mwene data, amaguru wateraga inzara, yayandi wasigaga inzara zikamera neza, amaguru ugasanga yatakaye yavuyeho. Uyu mubiri, ya maboko wabonaga bamwe bateruye ibyuma bakavuga ngo nukongeza amasozi, urabyuka, waba ugenda mu muhanda ayo maboko ugasanga yacitse. Uyu mubiri inshuti yanjye uraba umeze neza, uraba wiyogoshesha, uraba uguwe neza. Hari abazi kuwambika bakajya mu cyo bita fasho. Reka nkubwire bene data, hari abazi kurema icyo bita umubiri ngo ni ukugenga body, hari abazi kurema nshuti yanjye. Ariko iyo umaze kusharira, iyo uburibwe bumaze kuwugeraho, iyo za systeme zitakibasha gukora neza, za imunite z'umubiri zanze, ayiwe umubiri waguhindukiye, ayiwe biragenda bigahinduka bikaba bibi. Umubiri wa undi watekerezaga wawureba ukabona ntago ari wo, n'abakubonye bakakwanga, n'inshuti zikubonye zikakuvaho, n'abavandimwe bakakureka. Umva reka nkubwire nshuti yanjye, uyu mubiri tugejeje habi. Uyu mubiri umva reka nkubwire, urawugaburira ntushima, urawugaburira ntiwemera, urawugaburira ntiwumva. Buri mu gitondo uragusaba ibiryo, buri mu gitondo uragusaba icyayi, buri mu gitondo saa sita ni ibiryo, nimugoroba nuko, turahaze turadamaraye. Uyu mubiri twibagiwe Imana yaduhamagaye, uyu mubiri utumye dukora ibi
bibi. Uyu mubiri urakubwira ngo genda usambanye umwana. Yewe uyu mubiri ugukura mu rugo rwawe wari ufite umugore mwiza ukakujyana guheheta ubukobwa. Uyu mubiri urakwangiriza nshuti yanjye. Ariko uyu munsi wa none ndagira ngo nkubwire mwene data, va mu bitagira umumaro. Umubiri ntugushuke, umubiri ntukujyane kure. Mwene data wowe unteze amatwi, umubiri ntutuma utandukana n'Imana, umubiri ntugukure ku rukundo rwa Kristo. Haleluya! Uyu munsi wa none uyu mubiri usabora, uyu munsi wa none uyu mubiri uzashya, uyu munsi wa none Yobu yarabivuze ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Umubiri ntutuma ujya kwiba kubera yuko wabuze ubushobozi, umubiri ntutuma ujya kwandavura, umubiri ntutuma ujya mu busambanyi, umubiri ntutuma ujya mu biyobyabwenge. Ayiwe, Imana itugirire neza. Ariko uyu munsi ndagira ngo nkubwire, Imana dusenga, Imana yanesheje ku musaraba i Golgotha, Kristo w'i Nazareti. Uwo ni umugabo utajya ubeshya, ni umugabo urinda abarushe n'abaremerewe. Ndagira ngo nkubwire, uyu mubiri nshuti yanjye ntugutandukanye n'Imana. Imana itugirire neza, Imana iturengere. Yobu bene wabo baramusengereza mu gice cya 19. Iyo dusomye ku murongo wa 25 kugeza ku wa 27, hari amagambo nshaka kugira ngo nkubwire. Yobu yari umuntu muzima, yari umuntu umeze neza, yari afite ubutunzi n'ukuri. Yewe mu gihugu cya Uri nta muntu wamurushaga imibereho. Yewe yari n'umukiranutsi rwose, ashimwa n'Imana, ashimwa n'abantu. Igihe kimwe Satani aramugerageza, Satani amuhera ku rubyaro, Satani amuhera ku butunzi, Satani amugeza ku bavandimwe, Satani aramugerageza byose. Umubiri ugezeho noneho bigeze ku mubiri, ageraho yishimisha urujyo. Umubiri uramurya, umubiri utangira kumubera ibindi, umubiri uramurusha bene data. Abantu baraza baramubwira ngo mbese wakihakanye iyo Mana ugapfa, kubundi nta n'ikintu usigaje. Arangije arabireba, umugore waramubwira ese wakihakanye iyo Mana. Abavandimwe ba Elifazi abo baraza baramwegera, iyo Mana wayivuyeho, ko Imana yagutaye, ko Imana yakwanze. Umubiri ageraho yishimisha urujyo, umubiri umugirira nabi, abana biwe barapfa, abana biwe barashira, ibyo yaratunze birayoyoka. Kandi wibuke ko mu gihugu cya Uri yari umugwiza atunga rwose, ariko umubiri uramukaranga, umubiri uramushiririza. Ariko ageze kuri icyo gice, haleluya, ndagira ngo nkubwire, umubiri sha. Imana ishimwe cyane. Ageze kuri icyo gice cya 19, arangije avuga amagambo akomeye yo kwizera, avuga amagambo y'ibyiringiro, aravuga neza yeruye, asubiza abo bene data, arababwira amagambo akomeye, arababwira ngo nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azaza, kandi amaherezo azagaragara, kandi amaherezo azamanuka. Ngo kandi nubwo bimeze gutyo, uruhu rwanjye nirumara kubora, nzareba umwami Imana nambaye undi mubiri. Imana ishimwe, Imana yo kabyara. Burya reka nkubwire, uyu mubiri naho wabora, reka nkubwire, nzi yuko umucunguzi wanjye ariho. Nawe kanseri yamfata, nawe sida yabaho, nawe diyabete yaza, mwene data nshuti yanjye, nzi yuko umucunguzi wanjye ariho. Hari umunsi azamanuka mwene data, uyu mubiri ntugukange, uyu mubiri ntukurushe. Yoba basubiza amagambo meza, aravuga ngo nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Imana ishimwe, Imana ishimwe, nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Imana yo kabyarigira neza. Reka nkubwire wowe unteze amatwi, nuko umutima wawe utangira umarwa n'urukumbuzi. Utangira urebe, wowe unteze amatwi mu bitaro, umutima wawe numarwa n'urukumbuzi. Wowe unteze amatwi uri mu kazi, umutima wawe numarwe n'urukumbuzi. Ukumbura igihugu Siyoni, ukumbura kuzataha. Hari uwapfa
yarapfuye amaze iminsi 3 arongera arazuka. Reka nkubwire nshuti yanjye, uyu mubiri ntugutera ubwoba, hari igihe cyo kuvamo, umva ni igihe tuziyamurira ikoti ry'umubiri tukarimanika, wowe tukagenda tukajya kureba Kristo w'i Nazareti. Uyu mubiri wishe benshi, uyu mubiri mwami, ndagira ngo nkubwire wowe unteze amatwi mwene data mukundwa, hari abantu benshi uyu mubiri ucumije abapasiteri, uyu mubiri ucumije reka nkubwire abantu benshi bavuye mu gakiza kubera uyu mubiri. Ariko uyu munsi hagarara kigabo, ongera ugira urukumbuzi rwaho uzajya nyuma y'ubu buzima. Mana ishimwe, haleluya haleluya haleluya. Uyu mubiri inshuti yanjye, uyu mubiri usabora, ariko abategereje Uwiteka abo bazasubizwamo imbaraga. Ijambo rya Imana ryarambwiye ngo uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Umwami Imana nambaye undi mubiri. Ndetse kubw'izo mpamvu umutima wanjye ufite urukumbuzi, kandi hahirwa bapfa bapfiriye mu mwuka, umwuka atiye baruhuke. Umubiri ndagira ngo nkubwire, Lazaro yawubayemo, umubiri uramurushya, umubiri uramumerera nabi, ndetse imbwa zikajya zirigata ibisebe. Ariko igihe kigeze, uwari umutunzi nguwo arapfa, na Lazaro arapfa. Ariko Lazaro azamuka mu gituza cya Aburahamu, nuko umugwiza atunga aramanuka agenda hahandi hashaririye, hahandi hari uburibwe. Ariko igihe kigeze akajya abwira Lazaro ngo mbabarira ufate akantu utonyanza agatonyanga k'amazi wenda ushyira ku isonga y'ururimi. Reka nkubwire ngo mwisi turababaye, ariko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Yewe Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire, Paulo yabwiye Abaroma, arababwira ngo imibereho mishya bari muri Kristo Yesu abo nta teka bazacibwaho. Reka nkubwire ngo naho byagenda gute, ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugiranwa n'ubwiza buzahishurwa. Oh haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe, haleluya, Imana ishimwe. Bene data, ndagira ngo nkubwire wowe unteze amatwi, ni igihe cyo kongera gusenga, ni igihe cyo kongera kwemererwamo, ni igihe cyo kongera kuvuga Imana, ni igihe cyo kongera gukorera Imana neza. Yobu rero ibyo byose arabyirengagiza. Yobu amaze kubireba aravuga ngo uruhu rwanjye nirumara kubora. Uyu munsi ndagira ngo nkubwire, uruhu rwawe nirumara kubora uzareba Imana, nta wundi uzakurebera Imana. Amaso yawe niyo azareba Imana. Yewe nubwo urwaye, nubwo waburaye, nubwo inzara ari nyinshi, nubwo ibicantege ari byinshi by'uyu mubiri, yewe wabuze imyenda yo kwambara cyangwa se wanayibonye, urubyaro rwakuvuyeho, inshuti zakuretse, umugabo yagutaye, abana bagutaye, umugore yagutaye. Ariko hagarara kigabo, urwane kigabo. Reka nkubwire, Paulo abwira Abakorino ba mbere ibice 15 umurongo wa 16, aravuga ngo muri ubu buzima niba Kristo ari we wenyine twiringiye, tuba duhindutse abo kugirirwa impuhwe kuruta abandi bose. Nimba wizeye Kristo wenyine muri uyu mubiri tubayemo, ukizera Kristo agatura muri wowe, umubiri wacu ukaba insengero za Kristo. Reka nkubwire uyu munsi wa none ngutangariza amakuru, haleluya. Uyu mubiri tubayemo, nimba Kristo twaramwicaje muri uyu mubiri, nairi imigeragezo byaza, naho uburwayi bwaza, buzasanga harimo Kristo, buzasanga Kristo yicayemo, kandi tuba duhindutse abo kugirirwa impuhwe. Uyu munsi ndagira ngo nkubwire, uru ruhu ruzabora, uyu mubiri uzashiraho, ariko abategereje Uwiteka abo bazasubizwamo imbaraga, bazakinagira nk'inyana ivuye mu ruhongore. Uyu munsi ndagira ngo nkukangure, mubwire ngo gira urukumbuzi rwaho tujya. Mana ishimwe. Uyu mubiri inshuti yanjye, uyu mubiri ndi kumva mfite urukumbuzi rwo kubwira abantu, numva mfite ishyaka ryo kubwira abantu ngo umubiri n'ugutandukanye n'urukundo rwa Kristo. Wowe utari wakizwa, wowe utari wamenya Kristo mwami n'umukiza mu bugingo bwawe, umubiri wagutwaye uko wishakiye, ubusambanyi bwarakwishe, ubusinzi bwakugize nabi. Yewe umubiri ukubwira icyo gukora ukagikora, ariko zana Kristo mu buzima bwawe, zana Imana iture muri wowe. Uyu munsi
urahinduka icyaremwe gishya. Uyu mubiri na umva tuzawusiga nshuti yanjye. Twabonye abari ba perezida b'ibihugu, umubiri wabigirijeho nkana bamera nabi. Twabonye abari bayobozi bakomeye, twabonye abari abakire bakomeye, umubiri ubigirizaho nkana. Twabonye aboroheje n'abakomeye, yewe umubiri wabereye nabi. Ariko abizera Uwiteka, haleluya, abazi Imana yabo bazakomera. Nibamara gukomera bakora iby'ubutwari, Imana ishimwe, haleluya. Reka uyu munsi wa none ufata icyemezo, ufata izindi ngamba. Ndagira ngo nkubwire kuri uyu mubiri, ni introduction ndiho ndaguha. Tuzaganira kuri uyu mubiri, tuzaganira kuri iyi si, tuzaganira no ku n'ibicanege bya Satani azana kugira ngo abantu b'Imana batagera kuri destiny yabo. Imana ishimwe, haleluya. Wowe uneze amatwi nshuti yanjye, fata icyemezo uyu munsi. Umubiri ntugushuke. Umva uruhu rwanjye nirumara kubora. Yobu yavuze neza, ariko Pawulo arongera abwira Abakorino ngo niba muri ubuzima twarizeye Kristo tuba duhindutse abo kugirirwa imwe kuruta abandi bose. Ndagira ngo nkubwire ngo Yobu ayo magambo yavuze bari 19:25 aravuga ngo jya ari kujya ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi ubwo amaherezo azahagarara mu isi, kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri, nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza saa yundi, nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi ufite gahunda ki? Ndagira ngo nkubwire, haleluya, ndagira ngo nkubwire inshuti yanjye, wararushe, warababaye. Iyi si wayishakiyemo byinshi, wayishakiyemo ubutunzi, washakaga kugira ngo umubiri unezerwe, yewe wayishakiyemo abagore benshi, wayikoreyemo ibibi byose. Ariko uyu mubiri ntago, uyu mubiri uhora udusaba. Ariko reka nkubwire, ushaka kureba ububi bw'umubiri, nyarukira mu bitaro uzamenya umubiri ni igiki. Uyu mubiri ukajya kubona umuntu arirya, ukabona ngo jewe ngo ndi mwiza, ngo ndi handsome, ngo ndi beautiful. Ariko reka nkubwire, iyaba ibyo wabyiratana gufite Kristo muri uwo mubiri, kubera yuko uwo mubiri inshuti yanjye hari umunsi uzabora. Ariko wowe wamenye neza Imana uzamarwa n'urukumbuzi wo kuvuga ngo naho umubiri wanjye wabora, naho uruhu rwanjye rwabora, ariko nzareba Imana. Haleluya. Amaso yanjye niyo azareba Imana, naho byagenda gute amaso yanjye niyo azareba Imana. Ndagira ngo nkukangure inshuti yanjye, mubwire guhagarara kigabo, wongere urwane kigabo. Mose si we witumye, ndiwe niwe wamutumye. Uyu munsi wongere. Ijambo umuririmbyi yararirimbye ngo ni Yesu wangize ku muvandimwe we, ngo nkashinga mu gakiza. Reka nkubwire inshuti yanjye, wongere uhinduke umuvandimwe na Kristo. Wongere ibyiringiro mu gusenga. Yewe nimba waruruhijwe n'uyu mubiri, wongere ugire urukumbuzi rwaho uzaba, kuko iri kote ry'umubiri tuzarisiga. Ariko inshuti yanjye, yewe nibyo duharanira gukora. Hari benshi bagiye bashaka ubutunzi bwinshi, ariko abo ngabo babusize hejuru imusozi. Ariko ndagira ngo nkubwire, umubiri umva, uyu mubiri twavuze w'inyuma, hari igihe tuzavuga n'umuntu w'imbere. Uyu muntu w'inyuma rero, uwo nguwo ntazakanje umuntu w'imbere, kubera yuko uw'imbere niwe uzareba Imana. Reka uyu mubiri tugendana, uyu mubiri twambaye, uyu nguyu we ntugushuke, nutuma utakora ibyiza, yewe nutuma utera imbuto zikwiriye abihannye, kubera yuko uyu ntacyo umaze. Turawusiga, tukawambika, tukagenda neza. Ariko nyuma y'ubu buzima uyu mubiri ukaguhinduka. Uyu mubiri inshuti yanjye ntacyo uzakugezaho. Uyu mubiri inshuti yanjye, fata icyemezo, haleluya, fata icyemezo nk'icyayobu avuge ngo amaso yanjye, haleluya, niyo azareba Imana. Fata icyemezo nshuti yanjye uvuge ngo aya maso njyewe ubwanjye, njyewe ninjye uzareba Imana. Nubwo ababyeyi banyanga, nubwo inshuti zandeka, nubwo abo tugendana bansiga, ariko njye nzareba Imana. Umutima wanjye umazwe n'urukumbuzi. Yewe mwene data uneze amatwi, gira urukumbuzi rwawe uzaba, gira urukumbuzi rwawe uzajya. Imana ishimwe, haleluya. Reka nkubwire uyu munsi wa none, mfite ibyiringiro, ndi kugukomeza. Wowe wari urwaye, wowe wari uruhijwe n'uyu mubiri, wowe wari uburaye, wowe byari byazengereje, wari urwaye indwara za karande, wari urwaye indwara z'imitima, wari urwaye indwara z'imigongo, wowe wari
urwaye diyabete, wowe wari urwaye kanseri, reka ngira icyo ngutangariza, uyu mubiri uzabora, ariko abategereje Uwiteka, haleluya, uyu mubiri ntacyo uzadutwara. Reka nkubwire wowe wari urwaye sida, ambara imbaraga z'urukumbuzi rw'ijuru. Wowe wari urwaye kanseri, ambara imbaraga z'urukumbuzi rw'ijuru. Wowe umubiri wari utwaye nabi, wowe wari uri gukora ibyaha, wowe umubiri wari ujyanye mu busambanyi, wayakura umutima aho hantu. Wowe umutima wari ujyanye mu biyobyabwenge, kura umutima aho hantu. Manishi, ukura umutima wawe, kubera ko Imana iracyari inshuti yanjye. Imana iracyagukunda. Imana iteze amaboko kugira ngo ize kugirire neza. Fata umwanzuro. Hari benshi nabonye umubiri ushuka, za systeme z'umubiri zigize umubiri zikagushuka, ukajya gukora ibibi, ukajya kwandavura, ukajya kwitera umwaku. Ache katika jina la Yesu, uyu munsi ufata icyemezo nshuti yanjye. Wibere mu rukumbuzi rwo gukumbura Imana. Utekereze ko uyu mubiri tubayemo uzabora, ariko haleluya, ariko haleluya, uwanesheje, uwagiye kuzimu, uwamanutse, haleluya. Ndavuga umugabo w'intwari, ndavuga umugabo utajubeshya, ndavuga umugabo w'imbaraga, umugabo wagiye ku musaraba Igorigota. Uwo nguwo yagerayo akajyana ibyanjye, akajyana ibyawe, yamara kugera ku musaraba akavuga ngo byose birarangiye, akamanuka ikuzimu mu bapfuye, akazuka ku munsi wa gatatu, akajya mu ijuru. Reka nkubwire nshuti yanjye, uyu munsi uwo mugabo wanesheje urupfu, uwo mugabo wanesheje urubori rwarwo, uwo ni wo mugabo mutangariza ngacira Kristo muri wowe. Yewe acira Kristo. Paulo abwira Abagalatiya, arababwira ngo imirimo ya kamere iragaragara. Umva, va muri iyo mirimo ya kamere, wacire Kristo muri wowe. Uyu mubiri rwose ugende wemye uvuga ngo ndagenda na Kristo. Kristo natura muri wowe, ntabwo azakwemerera kujya mu buraya. Kristo natura muri wowe, ntabwo azakwemerera kujya mu bujura. Kristo natura muri wowe, ntabwo azakwemerera gukora ibibi. Kristo natura muri wowe, ntabwo azakwemerera ubwibone, ntabwo azakwemerera ibyaha byose. Ahubwo Kristo, haleluya, uzaba wahindutse icyaremwe gishya, kandi uzaba ufite imibereho mishya bari muri Kristo Yesu. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Witeguye ute mu nshuti yanjye? Witeguye ute muri uru rugendo? Witeguye ute muri ubu buzima? Ese uhagaze ute? Uri kwiyumva ute kugira ngo ufate icyemezo? Uyu mubiri, ndi kukubwira uyu mubiri ko wishe benshi, unanije benshi kugera kuri Kristo, unanije benshi uyu mubiri gufata ingamba. Uyu mubiri bene data utumye abantu bareka agakiza. Uyu mubiri bene data utumye abari bakijijwe bisanga baguye. Ariko se Kristo ko yanesheje urupfu, witeguye ute kumwakira mu mutima wawe? Ufite uruhe rukumbuzi rwo kwakira Kristo? Ufite uruhe rukumbuzi rwo kuzataha nyuma y'ubuzima? Ufite uruhe rukumbuzi rwo kuzagera ku cyo Kristo yagufatiye? Paulo yavuze ijambo ngo narwanye intambara nziza yo kwizera, narinze ibyo gukiranuka. Reka nkubwire nshuti yanjye, rwana intambara nziza. Kristo niwe mwungeri wawe, Kristo niwe murengezi w'ubugingo bwawe. Rwana intambara nziza nshuti yanjye. Uyu munsi wakire imbaraga zibohora, wakire imbaraga z'Imana. Wongere utekereze ko uyu mubiri nubwo uri kugushuka, ariko ntacyo uzakumarira. Amazi umunsi yavuye mu mubiri, umunsi inyama zashizeho, umunsi wakokotse. Umva, reka nkubwire, urunyo umunsi ruzaba rwariye umubiri, uzaba usigaje ikintu kimwe gusa, ngo ese umuntu w'imbere njyewe azabasha kureba Imana. Yobu rero yavugaga umuntu w'imbere atitaye ku mubiri yashimishaga urujyo, ahubwo aravuga ngo amaso yanjye niyo azareba Imana. Ntabwo ba Elifazi bazandebera Imana, ntabwo ba Zofari bazandebera Imana, ntabwo ba Berudadi bazandebera Imana, ntabwo umugore wanjye azandebera Imana, nta nubwo inshuti zizandebera Imana, nta nubwo ababyeyi bo bazandebera Imana, ahubwo n'amaso yanjye jyenyine azabasha kureba Imana. Ese witeguye ute nshuti yanjye? Witeguye ute? Ufite uruhe rukumbuzi? Ese wafashe izihe ngamba? Reka nkubwire nshuti yanjye, twabonye beza, twabonye benshi badusiga, yewe n'imva zabo zamezeho ibyatsi. Ariko uyu munsi wowe ukigiriwe ubuntu n'Imana, wowe
wumvishe iyi message ufashe iyihe ngamba, ufashe ugiye kwitwara ute mu buzima, ugiye kwitwara ute muri iki gihe. Uyu ni umubiri ndiho ndavuga. Uwavuga iby'umubiri ntiyabirangiza nshuti yanjye, ariko uyu munsi ndagira nkubwire ngo fata icyemezo, wiyambure uyu mubiri, wambara undi mubiri mushya wa Kristo Yesu. Uyu munsi uhinduka icyaremwe gishya. Uyu munsi wewe wari ucitse intege kubera ibigeragezo wari bibayemo, wumve yuko iri ni icumbi tubayemo kandi riraducumbikiye, ariko nyuma y'ubuzima hari ubundi. Reka dufate icyemezo, reka dufate umwanya dusenge, twongere tubwire Imana ngo Mana duhereze imbaraga zo kubana n'uyu mubiri kandi tugukiranukiye kandi tugendana nawe kugira ngo izina ry'Imana rihimbazwe. Imana yacu ishimwe cyane. Fata umwanya wiherere usenge Imana. Wewe wari urwaye, wewe wari urihijwe n'umubiri, wewe byari byayobeye, gira urukumbuzi rwahujya. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge Imana. Mana Data wa twese, ndagushimye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye. Ndagushimye kubw'aya magambo meza utwumvishije, utwibukije yuko uyu mubiri uzabura, ariko abategereje Uwiteka bazasubizwamo ibyiringiro, bazakinagira, bazambara ikamba ry'ubugingo. Urakoze Data, hereza umugisha umuntu ubyumvise, umuhe no gufata icyemezo kugira ngo azabashe kugutegereza agere ku cyo wavuganye nawe. Tuzakomeza twumva amagambo yawe Mwami, kandi ukomeze kudukangura, ukomeze no kutwigisha kugira ngo turusheho gukizwa ndetse no gutegereza no kugira urukumbuzi rwaho tujya. Urakoze kubanye natwe, uha umugisha umuntu wese kandi uzabyumva wese, kandi n'uri kunyumva nonaha uwo nguwo ahabwa umugisha nawe. Urakoze kubikoze mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha kandi turabakunda. Shalom shalom.